Mu gihe u Rwanda rwahagurukiye kurwanya ikwirakwira rya COVID-19, Abanyarwanda bagasabwa gukoresha ikoranabuhanga cyane cyane mu kwishyurana. Abatwara abagenzi kuri moto bazwi nk'abamotari bo basabwe gukoresha ikoranabuhanga rya Mubazi. Gusa nubwo kugeza amaginga ya abamotari bose badafite Mubazi, abaturage ndetse n'amotari hirya no hino mu gihugu babwisango ariko gukoresha Mubazi bihendesha kuruta kwiyumvikanira n'umumotari ubwe. Nge nagiye kuri moto nkoresheje Mubazi. Ariko nasanze ntaho bihuriye nuko wakiyumvikanira no mu motari. Urugero uva Kicukiro ujya mu mujyi. Natangaga amafaranga yanjye 800. Nagiye kuri moto ntanga amafaranga 1300. Urumva ntaho bihuriye nimba ndi gikondo mfashe moto ya 500. Njya mu mujyi. Noneho nashyiraho Mubazi ngatanga amafaranga 800. Ngo Mubazi wegeye impungenge kubera yuko babumva yuko niba ugomba gukuraho amafaranga yawe ariko nimushoramara agakuraho aye babumva yuko byasa kose harimo igihendo. Zirahenda 100%. Nta n'utabikubwira buri wese kuko niyo ubajije umumotari akubwira kuko Mubazi amafaranga watanga kujya mu mujyi. Nushyiraho Mubazi. Uratanga amafaranga nubwo bavuga ibariko mu kiganiro n'itangazamakuru cyo kuri uyu wa gatatu. Lieutenant Colonel Patrick Nyirishema, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu ngenzuramikorere mu Rwanda RURA, agaruka ku biciro byashyizweho, yavuze ko ibi biciro bizaba binogeye buri wese. Urugendo rutangiye kugeza ku bimetero 2, nubwo ngo bimetero 2 bya mbere urugendo rwishyurwa amafaranga angana na 300. Ndetse turanabimenyereye iyo ufashe moto kenshi ingendo ngufiya wishyura 300. Hanyuma ibindi birometero byose birenze kuri bya birometero bya mbere 2 hakishyirwa amafaranga angana n'133 kuri buri kilometero. Ntabwo twavuga ko igiciro cyagabanutse kubera ko nta giciro cyari gihari, ariko twibaza ko igiciro cyashyizweho gikwiriye serivisi itangwa ku buryo ntawe uhendwa. Kuri ubu mu mujyi wa Kigali gusa hari abamotari babarirwa mu 2026, aho biteganyijwe ko tariki ya 15 z'uku kwezi nta uzakora adafite ikoranabuhanga rya Mubazi. Nino mu gihe kandi na polisi y'igihugu isaba abanyarwanda bose kwitabira kwishyura urugendo kuri moto hakoreshejwe Mubazi, nk'uko byagarutsweho na CP John Bosco Kabera, umuvugizi wa polisi y'igihugu. Uruhare rw'abagenzi buryana rwo n'ingenzi kubahiriza ibyemezo byafashwe n'inzego zifite ububasha kugira ngo bafashe n'abandi babishyira mu bikorwa kugira ngo babishyire mu bikorwa. Bivuze iki? Bivuze yuko umugenzi nawe akwiye kuza kuri moto yiteguye, icyo gihe kikagera nawe yiteguye azi ibyo asabwa n'uko agomba kubikora. Ubu rero twizeye ko nta mugenzi uzajya mu muhanda cyangwa ushaka moto avuga ati ariko jyewe ndashaka itariho Mubazi. Icyo gihe umumotari azamwangira ati jyewe ntabwo mbyemeye kubera ko nagera muhanda adafite Mubazi tuzamufata. Ngendi Emma Bruno Mbonyi Wera, iyi ni Sango Star.